Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Voice Media Rwanda TV. Dutangiye isomo igice cya kabiri cyangwa se part 2 kwiga gufunika ibipesu no gutera indumane ku mashati cyangwa se ku myenda yari yose n'indumane. Rero twasojereje hano agace ka mbere ndi kubereka ukuntu igipesu bagishyiraho umwenda cyangwa se karakuma nyine gafata umwenda ka mbere bashyira muri uriya mwenda narabiberetse. Ndakubwira ngo mu gihe cyose uri gushyiraho umwenda kuriya uba ugomba gusunika turiya tuntu tumeze nk'utugongo. Turiya tugongo niko usanga dutera ibibazo cyane, ugasanga wafunikiye umuntu igipesu aracyanze ngo dore ngo imigongo iragaragara. Cyakora kuri iriya migongo iyo usizeho impeta cyangwa se ruriya rugore nababwiye ruhisha iriya migongo, ariko umuntu avuze ati ndashaka igipesu kidafite iriya mpeta cyangwa se ruriya rugore, icyo gihe ntabwo iriya migongo yihisha. Iyo yasigaye ntabwo yihisha pe. Ndaje noneho mbereka akantu kukandi, reka nongere mbigire neza utagira ngo nabitinzeho ngo buriya byananiye. Hano mbagira ngo mbasobanurire mbereke, iyaba ntari kubereka bamaze gufunika na bitanu. Ariko reba ndimo ndarambika mu kiganza kugira mbereke neza ubanze ubibone, utaza kumbwira ngo ntiwabibonye. Noneho mpita ndambikaho kariya gapesu kandi kuriya kabinsunikire, ariko ahantu hari imigongo mbere yuko ngasunika cyane ngo kamanukemo ndabanza ndebe ko nta migongo yazamutse, nongere mere nkaho nyasunikiyemo. Dore bisigare bimeze gutya. Ibi bintu uri kubibona byonyine gutya urebye wagira ngo birarangiye, gusa ntabwo igipesu kiba gifashe. Hari ukuruye byahita bivamo. Sasa rero dore migongo turiya tuntu tumeze nk'utugongo ukamenya neza ko wadusunitse nta kibazo, ntabwo bitindaho gutyo uri kubikora. Hano nuko mba ndi kubereka nyine ngo mbasobanurire akantu ku kandi utazahura n'ibibazo. Ntabwo njye nakora ino video ngo nyuma y'iminota 2 ngo murabibonye. Hoya reka nyikora akantu ku kandi kugira ngo nabyo bibazo ushobora guhura nabyo mbisobanure utazahura nabyo. Baze ngusobanurire ukuntu ibyo bibazo uzabyirinda. None ngiye gufata ya forome mfite utwuma dutatu. Imwe ntoya nyine niyo ya kiriya gipesu gitoya. Iyo ugiye kuzigura baguhereza ziba zifite amanimero cyangwa se ntoya nini amanimero ukuntu. Noneho ugasanga kiriya gipesu wenda ni nimero 50 n'urugero. Biba byanditse kuri kiriya gipesu nyuma no hano ku mashusho nabanye bitari bagaragara neza ngo mbibereke. Dore ino forome igira utwuma dutatu, kandi kaba karimo hasi. Noneho karimo hasi uturambika nk'igipesu kuriya, ariko reba ntabwo kirambikamo kuri akireba hasi, ahubwo kirambikamo kuriya hariya nyine bagifungira ku mwenda hareba hejuru. Mbega umwenda n'uwo baza kumanukamo hasi. Ibi bintu birebe neza ubyitegereze, kubera ko biraza gutandukana no gushyiraho urugore, ntabwo ari nka gutya. Byitegereze, urabona ko igipesu ahantu h'umwenda mabanje hasi. Dore ni kuri rero ugomba kuhabanza hasi, ugafata akakuma ko hagati rero, akakuma ko hagati ukakarambikaho kuriya. Akakuma rero niko nyirizina ubundi gahita gafunika kiriya gipesu, katariho ntabwo byakwifunika, kubera ko hari hasi nyine kuri kano kuma haba hakoze ukuntu hahita hakubita kiriya gipesu hakagifunika. Noneho kano kuma ko hejuru niko ko kugira ngo iriya mashini nini cyangwa kiriya cyuma kinini kibona aho kiri buze guhonda. Buriya ni wo mumaro wako. Noneho niyo mpamvu rero ubanza bakarakoma ko hasi ugahita ushyiraho n'akantu ko hejuru. Noneho wanze ugahita utereka muri iriya mashini mo hariya cyangwa se kiriya cyuma mo hariya. Noneho wamara gutereka mo hariya ugafata ikiganza cyawe ugafata kiriya cyuma bamanura hariya, ukagenda usunika ukubitaho hariya. Dore hari hasi kiba kimeze nk'akanyundo kari kumanuka gakubita. Noneho reba hariya ugahita utambikamo iriya foroma yawe kuriya, ukagenda uhonda kuriya ukakubita, ariko ntabwo kubita cyane n'imbaraga, kubita woroheje kandi umere nk'uzengurukijemo kuriya iriya foroma. Urabona undi kwizengurutsa, hari ukuntu umuntu afunika nyine ukabona igipesu yagifunitse pe, ariko ukabona nk'uruhande rumwe kiri kwifungura cyangwa se ukabona kitangiye kwifungura kandi bagifunitse. Ni ukubera iki? Ntabwo bagiye uzengurutsamo hariya ngo ukubite ku mpande zose, ugakubita hagati gusa ukarekera, cyangwa se ugasanga wanakubise ku ruhande gusa ugasanga hari uruhande rutafashe. Niyo mpamvu bameze nk'aho ndi gukubita nzengurutsa nk'iforoma mo hariya, nkubita nzengurutsa nk'iforoma. Ntabwo wirinda kubitinza cyane si ngombwa. Warangiza ugahita ukuraho ya foroma ugahita ufungura iforoma, dore cya gipesu cyawe. Noneho kugira ngo ugikuremo hari akuma kaba kari kuri kino cyuma kinini, dore ngaha kariya hari inyuma karebe ngaha kariya. Noneho uraza ugarambikaho iforoma kuri gasa n'isunika, wabibonye kuriya mbikoze, ugahita wongera ukakakuraho, ariko kariya kuma hari ukuntu gahita kizamura ukajya ugasubizamo. Noneho warangiza ugahita usubizamo ya foroma yawe neza, ugahita ureba igipesu cyawe ukuntu kimeze. Wakibonye? None abantu benshi kubera ko gushyiraho iriya mpeta cyangwa urugore ngo birahenda, abantu benshi bafunikisha gutya bakarekera. Ibi ni ibipesu bisanzwe bifunitse, dore ni gutya biza bimeze. Ariko
iya mpeta cyangwa ruriya rugori byongera ubwiza. Ni nayo mpamvu bita byongera ibiciro byacyo. Ugasanga iki gipesu wenda bagifunikiye nk'iry'itanu cyangwa ijana, hari n'icya senkani guhera kuri senkani, ijana, iry'itanu, n'icya 200, n'icya 300, kiriya kinini bakagifunikira 300, noneho wajya gushyiraho impeta kikaba 500. Noneho kiriya kindi ibingibi by'ijana nk'iki nimba ari ijana wajya gushyiraho impeta kikaba iry'itanu cyangwa 200, bitewe n'umuntu ubifunika ibiciro yasizeho cyangwa bitewe n'ibiciro biri ku isoko. None iyo umaze gufunika kuriya uhita ureba ya mpeta cyangwa se urugore rutoya, haba hari urunini hakaba n'uruto. Wabibonye? Ni ukuvuga ngo ngiye muri rino somo mfite amaforoma 2, ariko aya maforoma ntago ari 2 gusa, hari n'andi menshi. Hari udupeso tundi duto ariko byose bikora nka gutya ibingibi biri gukora, nuko wenda bifunika ibintu bigiye bitandukanye, amaseze atandukanye niko nabyita. Noneho rero ufata ruriya rugore rwawe ukarwambika igipeso kuriya. Urabibonye? Aha hantu rero ngiye kubaza nkora ibintu bitari byo kugira ngo uzabyirinde nawe ntibizakubeho. Mbere na mbere uri kubireba gutya, dore nakubwiye ngo ufate igipesu cyawe ukacyambika ruriya rugori kuriya. Urabona ukuntu gisa neza? Niyo mpamvu ibiciro byacyo bihita byiyongera, kubera kano kantu kagiyeho. Abantu benshi bakoresha amariba ko ari ibipesu byinshi biri bujyeho, bamuhereza fagitire y'ibipesu bizajyaho, agahita areba hejuru akavuga ngo amafaranga sinayabona, uzabishyirire hawo cyangwa se uzanabyihorere cyangwa uzafunike ntubashyireho uru rugori. Rero ugasanga ugiye gutanga amafaranga make, wenda ngo ni 1000 guzigamiye, ngo ni 1000 wanze gutanga, nyamara runo rugori rutuma bisa neza. Noneho wabonye ya foroma nakoresheje bwa mbere ko ari iyi ngiyi akazi kayo karangiye hariya. Noneho ngiye gufata iforoma yindi ifite utwuma 2, reba iyi nayo ifite 3 ntago ariyo. Iyi ni iyindi foroma nini kuri iriya amaze gufunikisha. Dore izi ni 2 nizo nababwiye nazanye. Ni ukuvuga ngo rero n'izindi zose ziba ziteye kuriya ariko zitandukanye mu bunini n'ubutoya. Dore rero indi foroma hariya, ni ukuvuga ngo ifunika urugore iba ari iyi ngiyi ifite utwuma 2 gusa. Noneho ngiye kureba intoya, niyijyana na kiriya gipesu cyangwa biba bifite amanimero. Iyo ugiye kubigura barakubwira ngo dore iyi ni y'urugore, iyi ni yo gufunika bisanzwe, dore izi ngizi nizo 2 zijyana gutya. Ni ukuvuga ngo buri foroma ishobora kugura nka 20 cyangwa 25 hagati aho. Oya, ubundi ibintu by'ibiciro ndinda kubitangaza kuko buri muntu aba afite ibiciro yasizeho bitewe n'ibiri ku isoko. Ushobora kuvuga ibiciro none ejo bundi byarahindutse, cyangwa se ukareba iri somo hashize nk'imyaka ingahe bitakiraho ngo byarageze nk'1,100, ugasanganishe ibiciro. Ngiye gutera kuburana k'umukiriya n'umucuruzi. Kubera iki mumbwira ngo ntangaze ibiciro? Ntago ari ngombwa, wajyanaye kuyibaza ku isoko. Ni ukuvuga ngo dore hano no foroma rero nakubwiye, ufata cya gipeso cyawe wabonye ngiye kuri ubu gicuritse, ariko ngiye kukireka gicuritse kuriya kugira mbaze nkwereke utazibeshya ukabikora. Dore hari abantu benshi bafunika ngo iforoma yanjye ngo yapfuye, ngo yanze gufunika, kumbi nturabimenya neza ahubwo wagicuritse ntiwabimenye. Dore nka kwa kundi cyagiye bwa Benage system byari kuriya, uri kubibona? Noneho ugahita urambikaho kana gaforoma kandi ko hejuru kuriya, warangiza ugashyira ku mashini hariho ugahonda nk'ibisanzwe. Ibi byose mwabibonye, ariko kuri igipesu nagicuritse ntago cyafata. Buburetse gaturebe mbase mbikwereke. Ndabizi hari umuntu uri gukurikiza amashusho atumva wenda ururimi ndi kuvuga rw'ikinyarwanda, nyine aravuga ati uriya muntu usari gukora ibintu atazi. Kumbi hano nkoza amakosa ku bushake kugira ngo nkwereke neza amakosa tuzayakora. Dore hariya ikipesu cyacu reka gikuremo turebe ko cyafashe. Kagikuremo kuriya. Ntegereze neza. Wabibonye? Dore byanze. Niyo mpamvu nkubwira ngo kwa kundi bwa mbere wagisizemo kireba hasi, hano ugiye gushyiraho urugore kiba kireba hejuru. Itegereze neza. Ni ukuvuga ngo impamvu ukireba hasi kiba gifite utwuma 3 ku iforoma. Akuma ka kabiri niko gahita kagifunika iyo kireba hasi, ariko iyo gafite utwuma 2 ari gushyiraho urugore uhita ukirebesha hasi. Impamvu kirebesha hasi njye narayivumbuye. Ni ukuvuga ngo kano kuma kandi masizeho ku rugore, dore ni kuri ubu ugomba kukirebesha hasi. Uri kubibona? Ubuse barakireba hasi cyangwa hejuru? Sinzi ukuntu nabivuga. Hari umuntu uri kuvuga ati kuriya ni hejuru, kuriya ni hasi. Icyambere ni ukuri kubona amashusho. Aya mashusho uko ari kukwereka nawe ari kuzabikora. Ni ukuvuga ngo atashyiraho urugore hejuru, noneho kano kuma nkagashyiraho. Kano kuma umumaro wako ni ukugira kamfashe guhonda. Ubundi igipesu urugore nyirizina rwifunikisha n'iriya foroma yo hasi. Hari ukuntu iriya foroma ibikoze ku buryo ihita iberamisha ruriya rugore neza kuramba ndi guhonda hejuru, igipesu kikisunika urugore rugahita rwiberamisha. Kubera iki? Kano gaforoma mbafashe n'ikiganza hariya kariya, aka ko hejuru ndi guhonda kamfasha kugira mponde gusa. Wabibonye? Noneho kuriya wamara guhonda uzengurutsa kwa kundi, ukazengurutsa kwa kundi wabonye ko nabikoze, warangiza ugahita ukora nk'igipesu cyawe dore ngikiriye.
nongere mbisubizemo bitaza kwivanga. Wabibonye? Dore ni gutya, nta bindi. Ku muntu uri kureba akabona ngo ubwo mwenda uri kugaragara, n'ubundi ubugaragara hariya hasi nta kibazo. Gusa ruriya rugore ruba rwihonze rukiryamisha ku buryo rutakivanaho. Noneho wa muntu wabihonze nabi ntazengurutse, ni wa muntu uzabihonda ariko ukabona birifunguye. Gusa bino ibipesu nibijya byifungura utagira ngo ni amapirate ngo wapi, biba bikomeye iyo bifunze neza pe. Wabonye ruriya rugore? Dore ni ruriya. Wabonye kuri igipesu gisegesa ngo reba nawe, niyo mpamvu ibiciro byacyo biba birutanwa. Ugasanga ngo iki ngiki kitariho urugore ngo ni 5 ngo cyangwa ni 100, washyiraho urugore ngo bigahita bibiri 5 cyangwa 200. Niko biba bimeze. Noneho wowe rero ufunika utazagenda ugashyiraho ibiciro bingana. Reka ntabwo biba bingana. Kandi ikindi, ibi ngibi bigira inyungu cyane nk'ibiraka banga. Ibi bipesu bigira inyungu, nongere nkubwire ngo inyungu. Ubu usanga kari agashashi ka turiya twuma dufunika, haba harimo utwuma twinshi cyane, sinzi ko wazatumara. Noneho ugasanga ukaguze nk'ibihumbi 20, karimo wenda nk'indumane, wenda urugero nko muri za 100. Ugasanga oya, reka tuvuga wenda indumane 100 cyangwa se ibipesi 100, ukabigura 20. Igipesu kimwe gifunikishije 5. Urumva amafaranga arimo? Mva ko harimo we hafi 100 birenga kure. Cyangwa se wenda wasanga nabibaze nabi, ariko icyonzi cyo bino bigira inyungu. Rwose bino bintu bigira inyungu nk'ibiri banga. Rero niyo mpamvu nkubwira ngo imyuga yose nyaro ndayibazanira. Nakubwira ngo ntera inkunga ukabyanga. Ubu kuko singuhaye bumenye. Wasanga ugiye gutangira gukorera amafaranga bimeze neza rwose nta kibazo, nakubwira ati dutera inkunga dukore n'andi masomo menshi azabafasha ukabyanga. Kubera iki koko? Hano rero ngiye gufunika ikindi gipesu cyo ku yindi forumo nini kugira ngo zose nzikoreshe. Hari ahambere ndahasoje ntabwo nongera kuhasubira. Urabona ko harankasa agatambaro, nanjye rega ntabwo ariko kazi kanjye mba nkora, nubwo gusa mba mbizi mbafiteho bya bindi bita ngo ni kanosi, ariko ntabwo ari byo bintu mba nkora bya buri munsi. Ibi ngibi ngewe ubusanga nitegurira amasomo nikomereza no ku bindi. Ugasanga wenda nzi ibintu byinshi, ariko kubera ko biba ari byinshi ku buryo ahubwo nanjye bishobora kumvangavanga. Sinzi ibyo abantu mujya mwumva ngo ni aba IT ngo cyangwa ngo ni aba bajya bavuga bakira, baba barize ibintu by'amakompiyuta cyane, yaba ndabibagiwe. Ugasanga rero baba bazi utuntu, kubera ibintu byinshi baba bazi utuntu nyine ubusanga ari utuntu ngo nabahakazi da. Noneho ugasanga umuntu nk'abo ngabo bameze nk'abantu nyine ureba kugira ngo umuntu ngo wenda ukabona ameze nk'umuntu wenda ufite nk'ikibazo. Kubera iki? Ubwenge bwa bwaramubanye bwinshi, umva rwose. Ugasanga nyine ni umuntu ubona agenda gusetsa, umuntu wisekereza ukagira ngo nta n'ikintu azi, ukagira ngo ni umuntu uri aho ngaho gusa, ngo bya bindi bita ngo bakunda kuvuga ngo ni idage. Muri yangana Ikinyarwanda nkoresheje nyine ni gutyo nanjye mba mbyumva. Ugasanga abantu nk'abo kandi ugasanga ku rundi ruhande ni umunyabwenge, umva ku rwego rwo hejuru, ariko wamubona muri sosiyete ukavuga turi muntu nta n'ikintu azi. Rero nanjye ntabwo ndi muri urwo rwego, ni wowe ubizi nimba ndurimo, ntabwo umuntu ari we ubyivugira. Ariko dore kubera ibintu byinshi umuntu aba yagiye avuga ati reka mbyigeho nabirambyige, nyine ubusanga bimeze nka gutyo. Ni ukuvuga ngo rero hano ni kwa kundi n'ubundi nk'ibisanzwe ntushaka ko bivugaho se. Ni ukuvuga ngo yari igipesu kinini nawe ukata umwenda munini ukagerekeranya imyenda 2, niryo banga rya mbere, kugira ngo igipesu cyawe kize kwigorora neza, kimere nk'igifashe neza, kandi ukigerageze umwenda wegerane na kariya kuma neza, bifatane rwose bimeze neza. Uba ugomba kugerekeranya imyenda 2, ariko umwenda nyirizina uba uri kugera hano hejuru mu gipesu, hano ndi guhina akaba ari uriya mwenda w'inyuma munini. Ka kenda ka kabiri ugakoresha ibishoboka byose, kagasigara hari inyuma hariya ku mpande, ariko gutya ndi guhina manuramo hariya. Nibura kano kenda k'inyuma kanini akaba ariko konyine kagendayo, mu rwego rwo kugira ngo bitaza kubyimba bikanga kwifunika muri cya gihe uba uri gufunika. Kadusubikire hano, iminota yacu irashize, iminota 15. Sinayibabwiye se amasomo nk'aya aracyaza n'ayandi menshi, kandi mubwate komeza ukurikire neza akantu ko kandi umenye ko turiga gutera indumane. Gutera indumane tugomba kubyiga. Dubonane mu kanya cyangwa se ejo mu gace ka 3, kandi nkumbwira tumenye neza ko wakoze subscribe. Wowe rero ushaka kudutera inkunga, kudushyigikira iri somo, ushaka kuba warikunze ukavuga ati n'ukuri ntago nari mbizi ngo abantu bafunikishaga bakabura uburyo, kumbe burya barimo n'ibiceri rwose, ndaje nyakorere n'ukuri pe. Nk'umuntu rero ubugize gutya nkabakubita rino somo nkavuga ati nimwige rwose mutere imbere, nawe ushobora kuvuga ati reka nkomeze mbashyigikire bakomeze bakore n'andi masomo menshi.
kandi nkubwira ati ngerageza gukoresha ukuri, buriya inkunga zanyu nizo nkoresha nkora no masomo mureba hano, nanjye ngashyiraho akanjye, ariko nawe mwabigizemo uruhare. Bye bye, University Rwanda TV ndabakunda cyane.